Ibihe byiza kuri mwebwe mwese mukomeje kudukurikira, amahoro y'Imana akomeze abane na buri wese aherereye hose, kandi ibyo murimo byose Imana ibahe umugisha. Ni iby'agaciro kandi namwe muri ab'agaciro gukomeza kubana natwe, Imana ikomeze ibarinde. Ahari ibigega bya gaze kuri sitasiyo ya CP iri mu mujyi wa Rwamagana, hadutse inkongi y'umuriro yakomereje mu kigo cya Avega Agahozo, yangiza inyubako zaho. Byabaye kuri uyu wa gatatu tariki ya 27 Ukwakira 2021 ahagana saa 12 n'igice z'umugoroba, bibera mu kagari ka Nyarusange mu murenge wa Muhazi. Umwe mu babonye iyi mpanuka igitangira kuba yavuze ko ubwo kuri ibi bigega bari gushyira gaze mu modoka ngo umupira bakoreshaga wacomotseho. Ku kigo cya Vega hari kuzamuka umuriro kuko hari ibintu bari batwitse bimeze nk'imyanda. Uwo muriro uhura na gaze ngo bituma umuriro wiyongera cyane n'ibindi bice birafatwa. Undi muturage yagize ati, "Njye nari mpagaze hano ngiye kubona mbona amacupa atangiye guturika ajya hejuru, mbona abakozi bose basohotse biruka cyane, bishoboke ko hari ikintu cyari kibereyemo imbere kitari cyiza. Nagerageje kubaza ntibansubiza, nyuma mbona umuriro mwinshi uzamutse hejuru." Umuturage yavuze ko igaze basanzwe bayigirira amakenga cyane ngo kuko ububiko bwayo bwashyizwe ahantu habi ku muhanda yegeranye na esansi kandi hatisanzuye. Nyuma y'iminota mike izi gaze zitangiye guturika, polisi y'igihugu yahise ihagera itangira kuzimya uwo muriro. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburasirazuba CP Twizerimana Hamdun yavuze ko bakimenya amakuru y'iyo nkongi bahise batabara kugira ngo hatangirika ibintu byinshi. Ati, "Polisi yahise itabara tugerageza kuzimya umuriro, twarwanye no kuzimya kugira ngo umuriro utagira icyo wangiza. Ubu tugiye gufatanya n'izindi nzego mu iperereza kugira ngo hamenyekane icyateye iyi nkongi." Guverineri w'intara y'Iburasirazuba Gasana Emmanuel yihanganishije Avega Agahozo ifite ibintu byinshi byangiritse. Bamwe mu baturiye ibi bigega bavuga ko ahantu byashyizwe hatitaruye n'abantu cyane, bakagira impungenge yuko n'undi munsi byazongera bikaba gutya kandi byazangiza ibintu byinshi. Haracyakorwa iperereza rero ngo hamenyekane icyateye iyo nkongi. Ababibonye bavuga ko inkongi yatewe n'umuriro wahuye na gaze bikarushaho gufata indi ntera. Iyi mpanuka y'inkongi yabereye mu mujyi wa Rwamagana. Rero reka tubashimire mwebwe mwese mukomeje kubana Deep Secret TV. Amahoro y'Imana akomeze abane namwe. Nibyo gaciro gukomeza gukurikirwa namwe, kandi namwe muri ab'agaciro. Tubashimira cyane umwanya mufata mugakurikira Deep Secret TV. Imana ikomeze ibahe umugisha kandi turabakunda cyane.